mubyibazeho namwe abantu babiri batandukanye umwe aturutse muri iyi famiye undi aturutse muri iyi ntago mu by'ukuri muba muziranye buri muntu wese abafite umuzigo akuruye azana muri iyo relationship yanyu. Karibu cyane kuri channel, nizere yuko mumeze neza cyane aho muri hose. Iki kiganiro rero ndashaka kugira ngo tukiganireho kuko hari abantu ndumva benshi bansabye ko na kora iyi video bifuza yuko nababwira cyangwa se nabereka niki umusore areba mu mukobwa iyo yifuza kugira ngo amushyire mu rugo iwe cyangwa se niki umukobwa areba ku musore iyo amwitegereje ashaka kugira ngo amushyire mu rugo iwe. So ku mpande zombi muri makeya hari ibintu byinshi biba bihari kugira ngo bitume abo bantu bombi bahura kugira ngo bagire urugo, bubake famiye, bagire abana, bagire umuryango mugari muri makeya nk'uko mubizi namwe iyo urongowe cyangwa se urongoye nta kindi ubufiteho intego no kugira ngo ugire umuryango. So muri makeya rero ndagira ngo mbereke ibimenyetso ushobora kugenderaho cyangwa se imyifatire y'umuntu wakwifuza kugira ngo mu by'ukuri umugire umudamu cyangwa se umugire umugabo. Reka duhere ku mukobwa. Hari imyifatire rero nakubwira abahungu bagenderaho mu by'ukuri iyo bashaka kugira ngo baguhitemo wowe bagushyire mu rugo kuko babona yuko ubikwiye. Abahungu rero iyo bari kukwegera mu by'ukuri hari uburyo bakora kugira ngo bakwegere kugira ngo bakugereho. Muri ibyo ngibyo hari icyo nakubwira, hari igihe baza bitwaje impano zitandukanye kugira ngo akugereho, ntago babyoroshye kugira ngo ubone umuntu akokanye uhite umuvugisha, ariko hari ibintu byinshi ashobora kwitwaza, swata kugezeho akakubwira ati hey beautiful, ati ese nabona nimero yawe, cyangwa se akitonda ati akagutumaho umwana. Murabizi bya bintu bya kera uburyo abantu kenshi batumaga abana. Ndumva hari n'indirimbo ya King James, hari agasene yagaragaje aha akaletre umwana akagashyira umukobwa. So hari uburyo bwinshi abahungu bakoresha mu kugira ngo bagere ku mukobwa. Ubwo buryo rero iyo ubuzi akenshi uhita umenya uti uyu muntu ni uruhe rwego ashaka kugira ngo angereho. So uburyo bwa mbere hari impano, hari za kado, ni izi barazikuzanira umutima wawe ugahita uvuga uti we uyu nguyu ni we numva nshaka. Hari amafaranga akwereka uti uyu nguyu niwe numva nkeneye. Haruza akakwereka umutungo we, akakwereka inzu, akakwereka famiye yahakomoka. Ibyo byose wabibona mu by'ukuri uri umukobwa ukumva umutima wawe usa nkaho uri gukururuka, ariko ntureba ikintu kiri inyuma ye, ikintu kihishe inyuma ye niki nyuma y'izo gift abaguhereza, nyuma y'ibyo bintu abakwereka, nyuma y'iyo mitoma, ese ni muntu ki? Ni byiza rero kugira ngo ubanze umenye umuntu neza mbere yo kureba ibyo afite. Abahungu rero kandi hari igihe bakoresha igereranyisha cyangwa se kugushyira ku munzani. Ese uhagaze gute ku mari yawe? Ese ubyifata mute iyo bakwegereye? Ese uri umuntu woroshye kugira ngo ugwe mu mutego ako kanya, cyangwa se hari amategeko ngenderwaho ufite mu buzima bwawe uwo muntu w'umusore ushaka kugira ngo akudatinge agomba kugenderaho? Iyo umuhungu akwegereye akabona yuko kukugeraho byoroshye cyane, akenshi uwo muhungu aragufata umeze nk'ifi. Iyo fi iri mu mazi, iyo akenshi urobye ukareba ifi wabona ari ntoya, akenshi ntago uyiha valere, ushaka ifi nini cyane. Akenshi urayifata ukayisubiza mu mazi uti ndaba nkurendiriye aho ngaho, ubanze ukure, numara gukura nzagaruka nongere ndobe ndebe ko nafata ifi nini numva ko nishimiye. Ya indi ujya muri restora ugasanga ihagaze neza kuri plateau baba babahaye, iyo uyirebye uravuga uti irashishe kabisa, imeze neza. Abasore rero nibwo buryo bakoresha nabo iyo baje bakabona ati uyu mukobwa afite icyo ariko uyu mukobwa ndabona kumugeraho byoroshye cyane, reka mufate mukoreshe nkore ibyo nkora byose, nindagiza musubize mu mazi kuko ntabwo ari tayari yuko
yuzuza ibintu nkeneye kugira ngo umugore nashyira mu rugo yaba afite. So ryafi akarisubiza mu mazi. So aragufata akagukoresha, yamara kugukoresha akagusubiza aho ugomba kuba. Kugira ngo ubanze ukure umenye icyo ushaka. Mu byukuri rero iyo uri umukobwa ushaka kugira ngo wubake urugo, gira ingamba ugenderaho. Ntube umuntu woroshye cyane mu buzima. Urekiye buri muntu wese akuvogera, urekiye buri muntu wese umuha passe uko wishakiye, kuko akenshi utazi izo passe zigenda zinavugwa henshi. Kugira ngo rero uza kwegukana ku munota wa nyuma, akenshi naravuga ati ya iyi fi igomba gusubira aho igomba kuba. So ni byiza rero kwihagararaho ukagira agaciro ugenderaho. Ntiwemere ko umuhungu aza akagukoresha avuga ati reka mwishyurire rent, reka mugurire ibingibi, reka mukorere ibingibi, ariko kuko nzi yuko nyuma y'ibingibi hari ikindi ndaza kubona. Ugomba guhagarara uri strong ukavuga uti you know it is what it is, ntago nshobora kwemera gukoreshwa kuko nzi neza ko one day nzongera ngasubizwa mu mazi kugira ngo mbaze nkure nka yafi nababyiye. So ni byiza kugira ingamba ugenderaho mu buzima. Umusore wari wo wose nakubona mu byukuri azabigushimira. Hari ubwoko bubiri rero bw'abasore nshaka kukwereka. Hari umusore wa mbere ukwegera mu byukuri ashaka kugira ngo umubano wanyu ukomeze. Imyaka se yayigezeho yo kumva yuko ashaka kuba umugabo yubaka urugo, cyangwa se mu mufuka arumva koko yihagije, ashaka kugira ati ndashaka kugira ngo imaje kugeraho muri makeya kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nzabikomezanye n'umuryango wanjye. So mfite buri kintu cyose, narakoze, narize, ndangiza amashuri. So buri kintu cyose muri makeya ndagifite kano kanya, ndi ready kugira ngo nubake. Muri makeya akaza asa nkaho ari kurambagiza umukobwa. Muri iyo myifatire abashaka kugira ngo arebe ko uwo mukobwa mu byukuri ari tayari nawe. So nk'uwo muhungu wa mbere rero iyo aje ubona koko ko ari seriye mu byukuri, ntago yihutira kwihutisha umubano wanyu, abigendesha buhoro kubera yuko aba yarangije gukora plan y'ubuzima bwe bwose, akaguha umwanya wa uhagije kugira ngo utekereze kuri ibyo ngibyo ashaka kugira ngo mugereho mwembi. So muri makeya ntago ahita aza akakubwira ati okay muri uku kwezi kwa kabiri kwa gatatu turashaka kugira ngo duhite dukora ubukwe, turashaka kugira ngo tugire umuryango. So muri make abigendesha buhoro kuko abashaka kugira ngo agumye kwigeho, amenye icyo nawe koko, amenye neza niba nawe koko ushaka kugira ngo mukomezanye mu rugendo rwe. Umuhungu rero wa kabiri nababwiye we aza muri make akwereka ibyo bintu byose, akakwereka imodoka ye, akakwereka imodoka ye, akakwereka inzu, akakwereka ibindi, akakwereka amafaranga afite. Mu byukuri ashaka kugira ngo unyurwe cyangwa baze amenye ati ese uri umukobwa uri muri iyi kategori. Bavuga ati oh ni ndongorwa n'uyu muntu, ndabona nta kibazo na kimwe nzagira, ndabona azanyitaho, ndabona. Ukabona umutima mu byukuri urarekiye ibyo bintu cyane, aho kugira ngo umenye uwo muntu, uwo muntu ni umuntu ki. So ibyo bintu yitwaje muri makeya ugasanga bihishe amaso yawe kumenya uwo muntu uwo ari we. Niko kenshi ubona, akenshi iyo ufashe umwanzuro wowe mukobwa ukegera uwo musore waje kwereka ibintu mu byukuri, kuko hari ikintu yashaka kugira ngo agereho. So muri makeya wamara kubibona ibyo bintu yaguhaye kenshi gashoboka, yakweretse aho utabashaga no kubona, yagutwaye aho tatekerezaga, yakuguriye ibintu. Ariko mu byukuri ntago wize kuri uwo muntu, ntago wamenya amateka ye, ntago wamenya aturutse hehe, ntago mumenyanye igihe kirekire. Akenshi rero iyo agushyize mu rugo mu byukuri birakunanira cyane, kuko ikigaragara ni uko uba wirukanye ibyo bintu yaje kushukisha akwereka, kubera yuko uri mwiza se, uteye neza, uri umukobwa w'igitangaza pe. Akavuga ati you know what, aya mafaranga mfite icyo nzi cyo nimwegera ntabwo azanyangira. Ariko koneksiyo muri makeya ya mbere yakagombye kubaho ni urukundo hagati yanyu, ariko utitaye kureba ibintu uwo muntu abafite, kuko akenshi ntagushyira mu rugo, mwageze mu rugo bizakugora cyane kubera yuko
ibyo bintu uzabisanga ubirimo kabisa utuje ariko muri wowe nta rukundo ruzaba ruri muri wowe na nyamuhungu mu byukuri kuko azaba yashyize urwo rurabo mu rugo uwo mukobwa w'igitangaza akenshi nta rukundo nta connection yabaye hagati yabo bombi uko buri wese yarafite ikintu ashaka kugira ngo agereho yakujeho kuko ashaka kugira ngo afate uwo mutungo wawe yakujeho kubera yuko yabonye ubwiza udasa n'abandi ati nange nibambonana uyu mugore w'igitangaza nicaranye nawe mu modoka yabizaba ari ibintu bidasanzwe cyangwa se n'umukobwa nawe yakujeho kubera yuko uri umuhungu w'igitangaje uri umuhungu mwiza nawe yifitiye amafaranga ariko umuhungu nawe akagenda sanze uwo mukobwa kubera yuko afite amafaranga ibintu nk'ibyo ngibyo iyo utangiye rero kugenda gushaka kubera yuko wabonye yuko umuntu hari ikintu afite ari cyo ukurikiye akenshi iyo uhageze birakugora cyane ugasanga ari naho bitangira intandaro yo gutongana mu rugo ugasanga ariyo ntandaro yo gucana inyuma kubera yuko mu by'ukuri connection yabahuje nibyo bintu nta kindi kintu cyatumye muhura ni byiza rero kujya gushaka umuntu mu by'ukuri wabanje kureba uti ese uyu muntu mu by'ukuri ndamukunze mbere yuko ntera intambwe mwemerera yuko tubana ese uyu muntu mu by'ukuri niwe wujuje ibyo numva nshaka yo umukobwa areba umuhungu ki ashaka kugira ngo abane nawe akenshi ureba uburyo umuhungu afata nyina uburyo abana na nyina hari igihe usanga nta contact totale magirana na nyina aho nabyo ukavuga uti ese uyu muntu utita kuri nyina njyewe bizangendekera gute iyo ubona umuhungu uha agaciro nyina wamubyaye akenshi uwo muhungu nuwo kubaha kubera yuko abazi agaciro k'umugore niki muri makeya iyo yifuje kugira ngo agushyire mu rugo rwe so umuhungu wubaha ababyeyi be ya no muhungu navuga yuko afite valeur umuhungu utarwana mu byukuri iyo ubonye umuhungu ku nshuro ya mbere muri relationship mwayitangiye ukabona mu byukuri afite amahane menshi ni wowe ubwawe mukobwa ufite droit yo guhitamo uti uyu muntu mu byukuri ndabana nawe uyu muntu ararwana iyo muri kumwe rimwe na rimwe mu nshuti ze uyu muntu ahorana désordre mu buzima bwe urabibona akenshi uyu muntu aguca inyuma buri munsi ukabibona ukabyihanganira so hari myifatira kwereka mu byukuri nawe mukobwa ugomba gufata ukayungurura ukavuga uti ese n'uyu muntu koko nshaka kugira ngo mbane nawe ibyo bimenyetso byose akwereka kano kanya muri relationship mwaba murimo aguca inyuma aragukubita agusuzuguza abantu ntakubaha ibyo byose niba ubirimo uzi neza yuko ushaka kugira ngo uwo mubano wanyu ukomeze ariko ukabona yuko hagihinduka ni wowe ubwawe ugomba gufata iyo decision ivuga uti uyu muntu ngomba gukomezanya nawe cyangwa se singomezanye nawe ni ibyo ngibyo uzabona nujya no gushaka so mu guhitamo umuhungu rero uzi neza yuko ushaka kugira ngo ubane nawe muri future umuhungu kubaha umuhungu ukubahisha mu bandi si wowe wenyine gusa suka kubaha mu nzu n'ahandi hose aho yaba herereye hose akubaha akakubahisha ya ni byiza cyane umuhungu utanywa inzoga nyinshi cyane ngo ate ibara ari bamwe wakunda inzoga ntago navuga nti muzireke kuko iyo ni business yanyu wanywa utanywa niko that's your business ntago nabihindura ariko niba ufite umuhungu uzi neza yuko anywa inzoga mu byukuri zikarenze urugero mukiri muri fiancée mukiri muri the beginning iyo relationship yanyu urabibona ibyo byose urabona uburyo atari gusavinga amafaranga ya future yanyu n'urugo rwanyu ifaranga ryose abonye rihitira mu nzoga cyangwa rikahitira mu bindi bintu bitandukanye so iyo duhita umuhungu tureba umuhungu uri responsable umuhungu tuvuga tuti uyu nguyu mu by'ukuri hari icyo yatugezaho muri fitiri
umuhungu udusupporting mu bintu ibyo ari byo byose. The same thing no ku bakobwa. Iyo uri umuhungu ukareba umukobwa mu by'ukuri utagusupportinga muri dream yawe kugira ngo ugufashe gutere courage mu by'ukora byose, nta mpamvu yo kugira ngo ugumane nawe. Kuko mu by'ukuri icyo mushaka kugira ngo mwembi mugereho nuko mufatanya kugira ngo mugere kure cyane. Umuhungu utakuganiriza kano kanya ngo mumarane amasaha n'amasaha muganira. Don't expect that. Nujya kurongorwa. Uburyo gutreating right now. Uwo mukobwa uburyo gutreating right now. That's how niwe bifite muri gahunda nuko nguko bizakomeza no muri shitiyo no mu rugo rwanyu. So, ibintu byose biba bigaragara muri preza ako kanya ubibona kano kanya. Icyo ni kikwereka ibizabaho muri fitiyo. Oya nciye inyuma na kanaka, oya subiranye n'umu ex we, oya koze ibi yakoze ibi yakoze yakoze ibi. Ya urabibona ubirimo. So nicyo bihinduye nta na kimwe. Urashaka kugira ngo mukomezanye, that's your choice. Niho wabihisemo. So niba wabihisemo then komezanye nawe. Ibyo wabonye kano kanya nibyo bizagaragara tena muri future. Ese ni umukobwa ukura ibyinyo, ni umukobwa ujya mu bahungu batatu bane batanu. Ese ni umuhungu wagiye ukamugwaho mu cyumba cye ari kumwe n'undi mukobwa ukabibona ati sheri mbabarira nago nzongera ukamubabarira, hashira ukwezi namubonanye n'undi ukongera the same. Ese ni uwo muntu wumva yuko ukeneye kugira ngo ubane nawe. Umukobwa w'urugo ariyubaha, umukobwa w'urugo afite ingamba agenderaho kandi zirimo ziramutegura kugira ngo zimugeze muri fitiri icyo ashaka kugira ngo azajyemo. Umukobwa wiyubaha ntago yoroshye cyane kugira ngo ugere ku mari ye, impossible. Hari etapu ugomba kugeramo kugira ngo uzigeremo. Kuri njyewe navuga ni nana kurindira kugeza no kuri mariage. Ya ukazigenderaho kabisa kuko ibyo azabikubahira mu buzima bwawe bwose. Abahungu bitwaza bavuga ati you know what, nutampa ni gute nzamenya yuko ubyara. Oye genda ushaka abo ujya gupimiraho iyo game noneho bazabyare. Let me wait my time. Icyo kubonyeho mukiri muri fiancé cyangwa mukiri muri copinage, icyo nicyo azakubahira kenshi nugera mu rugo rwe. Niho your respect izaturuka, ibyo bintu byose niho bizaba. Kindi umuhungu uzimana, umukobwa uzimana, nta kintu gisa nabyo. Kuko ibyo byose murabitinya mukavuga uti nta kintu na kimwe nshaka kugira ngo tugereho tutazimana, nta kintu na kimwe nshaka kugira ngo tugereho kuko ibi bintu ndabona bitarimo Imana. Imana mukayishyira imbere kuko muri relationship yariyo yose mu rugo urwo rwose udashyize Imana imbere ntago byoroshye. Kuko ingo z'ubu ngubu ni intambara kuva kuwa mbere. Ntago nshaka kugira ngo nkange abantu batari bashaka mubyumve neza, ariko ndashaka kugira ngo mbahe reality ukuntu ibintu biba bihagaze. Ntago babiri umucyo gusa, intambara zihoraho every day. Kuko n'abantu babiri nkuko nabivuze batandukanye babayeho babayeho mu buzima bubiri butandukanye. So iyo bageze ahantu rero uratangira ukiganaho n'undi n'udakiganaho n'undi, so intambara zigatangira. So izo ntambara rero ikizibihusha byose bitangira muri hahandi mu kimenyana. Hari ibintu ugomba kuavoidinga muri relationship utari wayinjiramo deja. Se uyu muntu yari afitiye imico, kuki nayibonye, kuki nakomeje? Ese uyu muntu ko yambwiye yuko ari umukatolike none akambwira ko ari umurokore kano kanya, bimeze gute? Ibyo bintu mugomba kubiganiraho rugikubita. Umwana yabatizwa agomba gufata sakramentu cyangwa agomba gufata kubatizwa. Reka dangiye ndu umuyisilamu, wowe uri umurokore, wowe uri umugatolika. Ibyo byose ni ibintu bigomba kubaho ku ntangiriro. Mukagira ikintu kitwa communication. Communication, kuganira kurambuye. Ntabwo ari bya bindi gusa byo kuza guhereza ibintu akwereka ati ndagutwara ahangaha, ndagutwara za Mombasa, ndagutwara za Kenya, ndagutwara.
Ohio ndagutwara aha n'aha nzagukorera ibi ngibi aba ari byo bigutwara roho communication kugira ngo ubanze umenye uwo muntu mu by'ukuri ni muntu ki guys ntago gukundana ari ibintu byo kuvanga you know ugomba kwidetermine ukavuga uti uyu muntu numwe gusa mu buzima bwanjye nshaka kugira ngo nihese ukagira icyo kintu cyo kuvuga uti niwe wenyine nta wundi muntu pana kujya kuganiriza aba ex bawe ibaze niba uri kuganiriza umu ex nange mfite ubundi nkamuganiriza niki birazana muri relationship yacu uretse intambara so no gufata umwanzuro ukavuga uti mu byukuri ndabona uyu muntu yujuje ibyo nshaka kubera yuko turi kumwe gatanu kuri gatanu nta kintu na kimwe mbona yuko anyihisha inyuma cyangwa se nange mwihisha inyuma so mwembi mwabibonye aho ngaho yeah it's time to move on wa muhungu uravuga uti ndabona koko mu byukuri uyu mukobwa yiyubashye uyu mukobwa yujuje ibyo nshaka byose uyu mukobwa yubaha imana uyu mukobwa turugwiro uyu mukobwa nta mahana afite uyu mukobwa ni umunyabwenge uyu mukobwa ariyubaha mu myambarire uyu mukobwa yubaha ababyeyi banjye ibyo byose details zose wazimubonyeho ya akaba ariyo yasaha mujya kwambikana impeta abakobwa b'ubu ngubu buri muntu wese abavuga ati nkeneye iyo mpeta impeta nta kikora mu rugo jamais kiba kiriho ni kimwe gusa n'umutima wawe n'umutima we izo meta zagura ibihumbi 500 zagura miliyoni hakina kimwe bihindura jamais ikintu kimwe gusa kiba kiriho ni wowe n'uwo muntu connection iri hagati yayo ni iyi iyo connection yigende kuba urugo iyo connection yigende gakora buri kintu cyose gatangira fondation yo hasi ikubaka ikagera hejuru nibyo ngibyo nagira ngo mbabyire rero uyu munsi nizere yuko hari uwo birafasha ndumva hari umuntu wambaje ibibazo nk'ibi ngibi ingabire ndetse nandayambaje ndakeka ko iyi video hari icyo nsubije mu byo mwambajije nawe kandi niba ufite ikibazo nguhaye rugari unyandikire ndabasigira email yanjye kubera yuko ntabwo ndi gukoresha WhatsApp muri iyi minsi mujye munyandikira mumbyire cyangwa se munsange kuri community YouTube yaduhaye access ya community so aho ngaho hari igihe nshyiraho ikibazo kuko nshaka kugira ngo twese tuganire so iyo mpostinze nk'ikintu mba nkeneye kugira ngo namwe muparticipe mumbyire uko mubyumva murakoze cyane rero Imana ibarinde aho muri hose naho ubutaha bye bye.